mbere ba Yohana Imana ari yabanje kudukunda mu rya kabiri n'Abaheburayo bice 12 romwe 28 na 29 ngo nicyo gituma ngo twakirwa bitabasha kunyeganyezwa kuri gukomeza ubuntu bw'Imana cyangwa tubone uko tuyikorera kuko ishaka tubiba tuyitinya ko Imana yacu ari umuriro ukongora. Ijambo rya gatatu ni muri Tito cye cya mbere murongo wa 5a. Icyatumye ngusiga ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye. Kuba ukiriho ni imbabazi za Yesu, nawe urabizi. None bitura Imana kuyakira ndetse no kwikorera utajijinganya. Icya kane, nabo ku muntu waguye abyuke kuko amaraso ya Yesu aracyahari ngo ababarirwe. Wandiko rwa mbere rwa Yohana igice 1:1-2. Icya gatanu, turareba uko bizaba bimeze mu rusengero ku cyumweru kizakurikira kuzamurwa kw'itorero. Muri make bitume turushaho kuba maso. Luka 12:39-40. Tubanze dusenge ngo dukorane nayo. Ariko rwa kabiri rw'Abakorinto 5:6. Data wa twese, izina ryawe ni ryubahwe, ubwami bwawe nibuze. Nyuramo uvugana nabo washatse kubakira ubutumwa bwiza kugira ngo muri kino gihe ubane nabo, nabwo nibava mu isi uzabane nabo. Data, washa gukora ibiruta cyane ibyo nsabye n'ibyo nibwira kubwaza mbaraga zawe byose mu izina rya Yesu Kristo, amena. Uko Yohana yavuze mu rwandiko rwa mbere wa Yohana cyo cya mbere 3, we ntakiri kuri iyi si, nitwe tuyiriho, udufashe abatarakizwa. Ibyo twabonye tukabyumva nibyo tubabwira yo, namwe mufatanye natwe kuko ubwacu dufatanyije na Data wa twese n'Umwana we Yesu Kristo. Twinjire mu byigisho byacu. Rwandiko rwa mbere rwa Yohana 5:10. Uwo muri iki ni mu rukundo ruri, si uko twakunze Imana, ubwo Imana niyo yadukunze igatuma Umwana wayo kuba impongano y'ibyaha byacu. Mu ncamake, ibya bindi byose Yesu yemeye ku bwacu, tutakwibagirwa yuko iby'imibabaro yose kugeza ku gupfa, urupfu ruteye isoni rwo ku musaraba rwashyirwagaho abagome mu bwenge bw'Imana, ibyo bingana no ku muntu yababarirwa ibyaha byose yakoze, ukagera kugira uko Satani imyuka bibi bikuva mu mutima. Uwo mwami Yesu Kristo, Umwana w'Imana, ukamuha ikaze mu mutima. Ibyahishuwe 3:20, iminsi usigaranye yo kubaho ku isi ukagendana nawe nk'uko abivuga muri Yohana 16:4 ati, ninje nzira n'ukuri n'ubugingo, nta ujya kwa Data ntamujyanye. Uwo Yesu rero agahera ko agakubwirira ijambo itangaje ryiza nka nyiraryo. Yo, ubutumwa bwiza bwa Yohana 14:23. Yesu aramusubiza ati, umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, na Data azamukunda, tuzaho ari tugumane nawe. Gutyo uri Umwana w'Imana. Yohana 1:12, ubura icyaremwe gishya. Rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto 5:17, ubura urusengero rw'Imana. Rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 5:19, ukaba umuntu uyoborwa n'uwo mwuka uba wakiriye. Abaroma 8:14, ukaba ukora imirimo waremewe yo muri Kristo Yesu. Abefeso 5:10, ndakomeje n'andi magambo, uko uba umeze ni byiza. Satani aguhungira kure. Yakobo 4:7, kubera ko uri kumwe na Yesu wamunesheje. Yakobo 4:8a, yego yakugerageza, ariko hamwe na Yesu uramunesha, Imana ishimwe. Twabonye ko Imana yabanje kudukunda, ibyerekanisha kuduha Umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo. Muri ubwo buryo Yesu yabaye umuhuza w'abantu n'Imana, ariyo mpamvu habaho umusaraba umeze nk'ikimenyetso cyo guteranya. Kandi koko tubona ko muri uwo Yesu
ibyahishwe karindwi icyenda cumi na kane abantu umuntu atabasha kubara bazaba barakomotse mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose bazejesha ibishura byabo amaraso y'umwana w'intama amena ku ruhande rw'imana yararangije kwerekana urukundo rwayo kuri twe mu izina ry'abantu bose bavuye kuri iyi si bakaba bari kumwe nayo aho mu ijuru no mu izina ry'abantu bariho ubwo nanjye ndimo n'abazabaho bose dushima imana data wa twese mwiza kubwo agakiza gakomeye yaduhaye abaheburayo kabiri umurongo wa gatatu twabwiwe ngo natwe dukwiye gukunda imana ese birashoboka yego yego Abeli n'umwana wa kabiri wa Adamu byanditswe ko yizeye imana akazana amaturo meza iki yakoze tubyite ko yakundaga imana byakoze nibyo bituma akivugwa n'ubwo yapfuye abaheburayo cumi na kimwe umurongo wa kane bite tuvuga na enoki wa karindwi kuri adamu yagendanye n'imana imyaka magana atatu nabyo buriya n'urukundo yakundaga imana byanejeje imana bituma ikora ikintu kingana no gukora kw'imana imana yaramwimuye imuzamurana n'umubiri we imugeza mu ijuru n'uyu munsi umuntu ubabwamo n'imana nka enoki abayeho byiza neza bizwi nawe n'imana yo niyo mpamvu yishima iteka abafilipi kane kane tuze za enoke ziri mu itangiriro ibice bitanu umurongo wa makumyabiri na kane no baheburayo cumi na kimwe gatanu iyo turisoma baheburayo cumi na kimwe gatanu kwizera ariko kwatumye enoke yimurirwa mu ijuru ngo adapfa kandi yabonera ko imana yamwimuye kuko yahamijwe atarimurwa yuko yanejeje imana bibiliya yuzuye abantu benshi bagiye bakunda imana ariko hari benshi cyane bakunze imana ariko batanditswe muri bibiliya ariko banditswe mu bindi bitabo byo mu ijuru ibyahishuwe ibice makumyabiri mirongo cumi na kabiri icyo cyo gukunda imana tugikomeze n'iri jambo ryo bakorinto ba mbere icyo umunani gatatu ngo ariko ukunda imana niwe umenywa nawe yo ngo niwe umenywa nayo iyo ukunze imana nayo irakumenya wabonye gukunda imana kwa enoke no kwizera kwe byanejeje imana ngo imana yaramwimuye ngo adapfa uyu enoke yagiye mu ijuru mu ibanga nta muntu wamurebaga nk'uko elisa yamubonye n'abahanuzi bari babishyuriye b'i Beteli n'ab'i Yeriko turi ku ijambo ry'uko dukwiriye gukunda imana tukanayinezeza ngo enoke ibyo yagendanye n'imana imyaka magana atatu igihe kigeze iramwimura ngo adapfa imana ishimwe imana imaze imyaka irenga ibihumbi bibiri iri kweza abantu izatwara mu ibanga kuko yatwaye enoke abantu bagomba kuba ari abantu bakunda imana kandi bemera kugendana nk'uko enoke yabikoze turebe ko bashobora kugendana n'imana n'ukuntu bayikunda yesu agiye kubivuga mu butumwa bwiza bwa yohana cumi na kane kuva kuri cumi n'umunani kugera kuri makumyabiri na gatatu tubirebe neza twitonze yesu yabwiye abigishwa be ati sinzabasiga nk'imfubyi ubwo nzazaho muri hasiba umwanya muto bisi niwe bakibona ariko mu rwego muzamura ko niho namwe muzabaho uwo munsi muzamenya ko ni muri data namwe mukaba muri jye nanjye nkaba muri mwe akomeza avuga ati ufite amategeko yanjye akayitondera niyo nkunda kandi nkunda azakundwa na data nanjye nzamukunda mwiyereke yuda isikariyoti ariwa data buja bibaye bikwiye kutwereka kandi bibereka bisi yohana cumi na kane makumyabiri na gatatu yesu aramusubiza ati munankunda azitondera ijambo ryanjye na data azamukunda tuzahari tugumane nawe ngo tugumane nawe ni muri ubwo buryo nabwo haje ijambo rivuzwe na marayika ati azitwa emanweli bisobanura ngo imana iri kumwe natwe matayo rimwe makumyabiri na gatatu imana data mwuka wera na yesu bazaza bagumane natwe abana b'imana twakwibuka yosefu mu itangiriro ibice mirongo itatu n'icyenda umurongo wa karindwi kugera ku icumi yosefu byari bimworoheye cyane gukorana icyaha na nyirabuja
ariko Yosefu yakundaga Imana kandi Imana yamubagamo ngiri mu itangiriro 41 umurongo wa 38 Farao abaza abagaragu be ati tuzabonayo umuntu umeze nk'uyu urimo umwuka w'Imana yo uburyo bwo gukunda Imana ukaba witondera ijambo rya Yesu Yohana 14:23 kubabwamo n'Imana ahubwo bikuviramo n'izindi nyungu mu buryo busanzwe kubera ko umwami Farao yahisegurira Yosefu igihugu cya Egiputa n'abantu be abwira abantu ngo bamupfukamire byagarukiye aho Yosefu yaragize igihe cyo gushyingirwa yaragize imyaka 30 ibyo byose tuvuze byabaye kuri Yosefu wo kubaho yitondera ijambo ry'Imana itangira mu gice 41 kuva kuri 41 kugera kuri 46 ni ukuri Imana ishimwe kandi yongera ishimwe ntabwo tuvuge ku bakobwa nibo bajya bakunda Imana twavuga umuyudakazi Esteri bari mu bunyage kubaho kwa Esteri no kuba Imana yari ishatse kugirira neza ubwoko bwayo Esteri yatsindiye ku mwamikazi kubera umwuka w'ubwiza yo umwuka wera yari kuriwe bakobwa bari baravanywe mu 127 Esteri bari we umwami ashima akoresha ibirori bikomeye Esteri 2:15-18 turekeraho basore bakobwa mujye mukunda Imana muri kino gihe bizabera byiza no mu gihe cy'iteka ryose amen Leburo Satani ajya akoresha bwo kubuza abantu gukunda Imana Data wa twese. Pawulo mu gitabo cy'Abagalatiya 5:3 baje Abagalatiya ati ninde wabaruze. Soma urwandiko rwa Yohana 5:15-17 ijambo riravuze riti ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Unakunda iby'isi gukunda Data wa twese nibwo kuba muri we. Kuko ikiri mu isi cyose ari ari ry'umubiri ari ari ry'amaso cyangwa kwibona ku by'ubugingo bidaturuka kuri Data wa twese ubwo bituruka mu isi kandi sirashira no kwifuza kwayo ariko ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose Imana ishimwe bwa buruzi n'ubwo Satani ajya akoresha akaruga abantu bakunda iby'isi n'ibiri mu isi kandi bari by'akanya gato Imana iduha akabarore ku Bisirayeli bari bagiriwe neza bavanwa muri bwa buretwa bukomeye bwo mu Egiputa kuva 3:7 ariko bageze mu butayu Satani arabaroga barya ubwo burozi bandiko rwa mbere rw'Abakorinto 10:13 ku mutwe ngo Abisirayeli batubereye akabarore ko kuturinda gukora ibibi ariko twe dusaba amagambo make gusa Kuno wa mbere 10:6 ariko abenshi muri bo Imana ntiyabashimye cyo cyatumye barimbukira mu butayu byabaye rero kugira ngo bitubere akabarore tutifuza ibintu uko babyifuje turebyo bintu byabarimbuje kubara 11:4-6 mu ncamake ni inyama n'amafi amadegede ariyo myungu amapapayi Puwaro ibitunguru bisanzwe na tungurusumu baravugaga bati nta kindi tureba kitari Imana nge nawe bite turi kwihanganira ibyo dufite kubara 11:10-15 Abisirayeli bararize cyane bituma Uwiteka arakara Mose nawe abonye kurira kwabo bimutera gusaba Imana ko yamwica ibiryo byateje ikibazo gikomeye ngo bifuzaga cyane inyama kubara 11:31-34 Imana arazibahaye ariko iranabahana irabica koresheje mu gihe gikomeye ngo ibyo byabayeho byatubereye akabarore ibyo n'ibindi kwa kurya banze kujya Kanani kandi bari hafi yaho kubara 14:24 Abisirayeli bose bakuru Imana yabiciye mu butayu ariko Yosuwa na Kalebu bo bari bizeye Imana bakanabwira Abisirayeli bati ni Uwiteka twishimiye
azatugeza mu gihugu yaraye ko azaduha. Je nawe kwibere nka Yosuwa na Kalebu. Twizere Imana kandi twiteranye n'umwami wacu kubera iby'isi. Yoo.